Mwaramutse neza, Imana y'amahoro nibane namwe. Muri iki gitondo cy'umugisha, reka dusomere hamwe isomo tubona mu Kuva ibice 3, turaza gusoma imirongo itari myinshi ariko nanone itari mikeya, kugira ngo tubashe kumva iby'iyi nkuru ndetse tuze kumva icyo Uwiteka ashaka kuvugana natwe muri iki gitondo. Marayika w'Uwiteka amubonekera mu kirimi cy'umuriro kiva hagati mu gihuru cy'amahwa, arareba abona icyo gihuru cyakamo umuriro nticyakongoka. Mose aribwira ati: "Reka ntambike ndebe iri shyano riguye, menye igituma igihuru kidakongoka." Uwiteka abonye yuko atambikishwa no kubireba, Imana imuhamagara iri hagati muri icyo gihuru iti: "Mose, Mose." Aritaba ati: "Karame." Iramubwira iti: "Wikwegera hano, kandi kwetura inkweto mu birenge byawe, kuko aho uhagaze harahera. Kandi ndi Imana ya so, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo." Mose yipfuka mu maso kuko atinya kureba Imana. Uwiteka aramubwira ati: "Ni ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa, kuko nzi imibabaro yabo. Kandi manuwe no kubakiza, mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbakure muri icyo gihugu, mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki, gituwemo n'Abanyakanani, n'Abaheti, n'Abamori, n'Abaferezi, n'Abahivi, n'Abayebusi. Nuko dore gutaka kw'Abisirayeli kwangezeho, kandi nabonye agahato Abanyegiputa babahata." Ni ukuri uyu munsi Uwiteka arimo aritegereza imibabaro, arimo aritegereza uburetwa ugirira muri Egiputa, kandi Uwiteka amanuwe no kugutabara. Uyu munsi kandi turi buririmbire hamwe indirimbo ya 216, Nshikamye ku masezerano. Nshikamye ku masezerano meza y'Umukiza wanjye mpora singiza, nzahora musingiza ndanguruye. Nshikamye ku masezerano, nshikamye ku masezerano y'Umucunguzi wanjye, nshikamye ku masezerano y'Umucunguzi, nshikamye ku masezerano meza, nubwo naba mbuze epfo na ruguru, ijambo ry'Imana rimpa gutsinda, nshikamye ku masezerano, nshikamye ku masezerano y'Umucunguzi wanjye, nshikamye ku masezerano y'Umucunguzi, nshikamye ku masezerano meza, kuko nejeshejwe amaraso akiza, iyatuma mpora mu mudendezo, nshikamye ku masezerano, nshikamye ku masezerano y'Umucunguzi wanjye, nshikamye ku masezerano y'Umucunguzi, nshikamye ku masezerano meza, nkomezwa n'umurunga w'urukundo, mporanesheje inkota y'Umwuka we, nshikamye ku masezerano, nshikamye ku masezerano y'Umucunguzi wanjye, nshikamye ku. Masezerano y'Umucunguzi. Nyagasani Mana y'amahoro, Mana y'urukundo ruriharanije isi yose, ndagushimye, ndaguhimbaje. Njyewe hamwe n'abo turi kumwe muri uyu mwanya, tugushimiye imbaraga, tugushimiye uburinzi, tugushimiye urukundo, tugushimiye byinshi byabanye natwe mu minsi duhereje nyuma yo kubaho kwacu, bihererwe icyubahiro. Databuja mwiza, tukweretse uyu munsi ngo nawe weze, tukweretse uyu munsi ngo nawe uduheremo umugisha, ukuboko kwawe kutwigaragarize, imbaraga zawe zitubonekere. Nyaboneka mwiza, uturinde gukirensa ijambo ryawe, uturinde gutana, uturinde ikibi n'igisa nacyo, kandi ubushake bwawe buboneke, ubushake bwacu bubure. Tubyambarije ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Shikamye ku masezerano y'Umucunguzi.